Blog Talk Radio.
morale, nagira morale. Ninde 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 wabimenya, ninde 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 wabimenya, ninde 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 wabimenya, ninde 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 wabimenya. Musubire imahanga mwitumire, muzambwirire abana babiyo mu mahanga, utarabatashya kandi arabakumbuye, Imana nibishaka. Ninde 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 wabimenya, ninde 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 wabimenya, ninde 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 wabimenya, ninde ninde ninde. Shuti bakunzi baraditeme ndabashuhuje, nitabitagwiza ubasuhuza mu kiganiro ubumuntu mu bantu. Turi tariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri 2021. Ikaze mu kiganiro cyacu. Sintinya ko abantu bambona iyo ndi kuvuga ubumuntu mu bantu. Sintinya ko abantu banseka iyo ntabariza impunzi. Sintinya ko abantu banyanga iyo ntabariza abana baburaye. Sintinya abanshi intege iyo mvugira abababaye. Muri iki kiganiro cy'uyu munsi ndagira ngo mbashimire banyarwanda abanyarwandakazi mukomeje kudukurikira. Turumva rero ubuhamya mu muco wa Kinyarwanda, iyo umuntu yagutabaje ukamutabara aragaruka akagushimira, ndetse rimwe na rimwe akanakubwira ibyo wamufashishije icyo yabikoresheje. Turabyumva muri iki kiganiro. FPR ikomeje guteza ubuhunzi mu banyarwanda, nabyo turabyumva muri iki kiganiro. Ikaze rero mwese abadukurikiye n'abazadukurikira mu bihe biri imbere. Reka nakire bagenzi banjye turi kumwe muri uyu mwanya. Turi kumwe n'umubyeyi duhora dukorana iki kiganiro ubumuntu mu bantu. Muramuzi, nta byinshi namuvugaho. Yitwa Geneviève. Ndagira ngo numve niba mikoro zimeze neza. Geneviève, waba unyumva? Waramutse Tabita, ndakumva neza. N'abandi bose turi kumwe rwose ndizera ko tuza kugirana ikiganiro cyiza. Murakoze. Murakoze cyane. Ikaze. Ndakumva. Ikaze mu kiganiro cyacu ubumuntu mu bantu. Turi kumwe n'undi mubyeyi, nawe ntabwo ari mushya kuri radiyo iteme ndetse no mu kiganiro cyacu ubumuntu mu bantu. Leya Karegeya, ndagira ngo mwakire ndetse mushimire ko akomeje kuza kwifatanya natwe, kandi namusabe anahite aturagiza Imana mbere ko twinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Leya, waba unyumva? Ndabumva Tabita, muranyumva mwebwe? Yego turakumva. Ikaze. Kambanze nanjye mbashuze kandi tuhuze umubyeyi Geneviève. Ndabakunda cyane ndabahobeye, kandi iki gikorwa cyanyu cy'ubumuntu mu bantu byo cyankoze ku mutima nk'umubyeyi. Ni igikorwa cy'ingenzi gikwiye kubatera ishema. Wabivuze mu kanya uravuze kuko ubumuntu ni urukundo mu bikorwa. Ni urukundo mu bikorwa, kandi ijambo ry'Imana riduhata urukundo. Iyo twagiraga urukundo nta n'ibibazo byakabaye biri muri iyi si, nta nubwo twaba dusengera abapfakazi n'imfubyi uyu munsi. Ahari urukundo haba ubumuntu. Ni igikorwa rero nishimira cyane. Ndagira ngo ndetse nifashishe ijambo ry'Imana, mboneho n'umugisha wo kugira ngo uvuge ijambo ry'Imana.
muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 27 haratubwira ngo idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana data wa twese niri ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutiyanduza n'iby'isi. Iki gikorwa rero ntabwo ari kikurinda kwiyanduza ku by'isi kuko isi iranduye kandi iratwanduza. Ushoboye kugira igikorwa kikurinda kwanduzwa n'iby'isi aba ari igikorwa cy'ingenzi. Ndagira ngo mwumve ko mutagomba no kuba ntabwo ari igikorwa gitoya. It is so big in the eyes of God ku buryo nyine mugomba Imana muri iki gikorwa kandi koko ko kizabacira n'izindi nzira mutari muzi ko mwageramo. Ni igikorwa gikomeye cyane imbere y'Imana. Impamvu turiho ku isi kuba tukiriho nkatwe ni uko Imana ishaka ko tugira icyo tumara cyangwa tuba umucyo w'isi nk'uko ijambo ryayo rivuga. Rero umucyo w'isi utamurikira hari umwijima. Abapfakazi n'imfubyi baba bari ahantu n'umwijima mu by'ukuri baba bari mu mwijima. Kuba rero ufashe urumuri ukagurira umwana amata imfubyi ugafata umugongo umupfakazi ntabwo ari ikintu gito imbere y'Imana. It is something big in the eyes of God. Nibaza ko aba bantu barimo kurema imfubyi n'abapfakazi bumva bishimira kugira ngo habeho moa imfubyi n'abapfakazi bari mu mwijima ukabije. Nibo bari mu mwijima nabo bakeneye gusengerwa, ariko bishimira iki gikorwa kuko Imana yakizanye mu gihe gikwiriye kandi ntabwo ari twe kizagirira akamaro twebwe abatanga, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo guha ni ibintu Imana iha agaciro. Ariko abantu b'isi cyane cyane aba bantu bo muri politike bavuga ukuri ariko bakagendera ntibakugenderemo, bagapromisinga ibyiza ariko ntibabitange. Ukuri rero kutarimo ibikorwa ntacyo kuba kumaze n'ijambo ry'Imana niko bivuga. Nanone muri Yohana muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 22 kugera ku wa 24 haratubwira ngo mukore ibyo ijambo atari ukuryumva gusa. Be the doers of the word, not just the listeners. Mbese twe kumva ijambo gusa ngo twe kugira igikorwa. Iki gikorwa rero nyine ni igikorwa. It's something we are doing. Abantu bagiye kuza gutanga ubuhamya bw'ibyo babakoreye. Icyo ni ikimenyetso kigaragara yuko muri mukuri kandi noneho mukoresha ukuri. Yesu yigeze kwigishwa abigishwa be the multitude ni igitekerezo mwese muzi ngo arangije kubigisha abigishwa baramubwira ngo nibohereze batahe. Bumvaga ko hari kuvuga mugahumuriza abantu mugatangaza disikuru. Abapolisi bagira disikuru ziryoshye cyane barangiza abantu bagataha. Dukunda kubwira abantu ngo batahe, ariko se kubwira umuntu byiza ukamuhumuriza uti Imana igufashe ngiye kugusenya bizagenda neza, humura. Bibaho, erega bibaho. Abantu bakunda kubwira abantu ngo bibaho ariko ntugire icyo umukorera. Ntacyo rero biba bimaze. Ariko Imana irashaka ko tugira ibikorwa kandi bikuri, twe kwicarana ukuri ngo tukubumbatire bicecekere. Nicyo rero Imana idashaka. Ndagira ngo bashimire cyane ngene bibana ibi bintu Imana irabizi kandi izakora igitangaza. Nari mvuze nyine ukuntu abigishwa bashishikajwe no kugira ngo batahe, ariko Yesu aravuga ati se muragira ngo batahe bageye? Abantu barashonje murababwira ngo mutahe? Nimuzane ibyo muha. Audience rero tubwira buri muntu aba afite ikintu. Dufite ibyo dufite. Petero nawe niwe ugeze kubwira uwamusabirizaga ati ndaguha icyo mfite. Umuntu burya atanga icyo afite, ariko igihe ufite urukundo ntugura n'icyo utanga. Nagiraga mama wanjye wagiraga cyane ku buryo wamuhaga ibintu ugasanga yabitanze, ubundi tukatongana nawe, ariko akavuga ati ahubwo muzajye mubi inyuma, ntabwo muzampa ibintu ubwo ne kubitanga kuko hari ababa bikeneye nkayo. Kugira ubwo mutima w'umuntu rero mufite, Imana igomba kutiga imbere kandi bikagenda neza. Reka ne kurondogora, ariko numvaga ngomba kubahamiriza nkababwira yuko mukora igikorwa cyiza kandi ko Imana ibizi kandi igiye kubivamo mugakora n'ibirenzeho. Imana isigirire neza. Amen. Reka nsenga Imana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Imana rero tuje kugira ngo twongere twungure ibitekerezo
wongere wagure imitima yacu kugira ngo tugire urukundo rwiyongereye, kugira ngo Mana tugire umutima wo kumenya abababaye, kuko nicyo tubereye hano ku isi, ni ukugira ngo tube umucyo w'isi. Kandi Mana, Mwami Yesu waravuze ngo you are the bread of life, uri byose muri byose, ugufite abafite byose. Turababazwa buri munsi, ariko kuko tugufite ntabwo duhungabana, kuko twakumenye. Niyo mpamvu dusengera abo bose twitangiye kugira ngo tugire icyo tubamarira, kugira ngo Mana wugurure inzira, for you make a way where there is no way, aho tutabona inzira wowe uzifite nyinshi cyane. Kandi ubuntu bwawe ngo burahagije, n'imbabazi zawe zihora ari nshya buri gitondo. Turakunyuze rero muri iki gitondo ngo uzubane natwe muri iki kiganiro, ku buhamya tugiye kuba n'abandi twifuza kugira ngo dusigarize kubafasha, uduhe uburyo n'ubushobozi, kuko waratubwiye ngo gutanga biruta guhabwa, ngo kandi uko icyo tugereyemo abandi nawe nicyo tugerera Mana. Ntawatanga abikuye ku mutima ngo we kumuhumuriza umutima, kandi nawe we kumwuzuriza hakuye. Urakoze rero ku bw'abo bamama turi kumwe, urakuba tugiye kumva ubwiza bwawe n'icyubahiro n'ibyo dushaka kugira ngo byumvikane. N'uzatwumva Mana azumve kuri Imana bidatererana abayishaka, kandi abayishaka n'umwete ngo barayibona, kandi barayibona. Jye narakubonye Mana. Urakoze rero kumvise gusenga kwacu yawe, byose mbisenze ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen, amen. amen. Thank you. Thank you. Murakoze cyane Feya Karegeya. Ntabwo nabona icyo mvuga ku magambo meza utubwiye. Uravuze uti iki gikorwa ni igikorwa gikomeye mu maso y'Imana, nanjye ndabyemera, kuko nagira ngo nsabe nk'abatavuga baza gushyira kuri mute kugira ngo twumvikane neza. Murakoze. Iki gikorwa ni igikorwa cyavuye ku Mana, ni umushinga Imana yadushyize mu mitima. Iravuga iti nimuhaguruke mutabarize abababaye. Abababaye ni benshi, cyane cyane tuje mu Banyarwanda, twese turabizi ibibazo biri mu mpunzi. Uwitwa Byumvuhore yavuze ati, mu ndirimbo twumvise yavuze ati, ninde wabimenya? Ati umutima wanjye ufite agahinda, intimba ikanshengura, singira unyakira, amaganya menshi nyaganyire nde. Ni amagambo akomeye cyane. Iyi ndirimbo jyewe ntabwo nari nyizi, ariko mugenzi wanjye turi kumwe Genevieve yarambwiye ati nshyiriraho indirimbo ya Byumvuhore kuko ifite amateka mu buzima bwanjye bw'ubuhunzi. Aho nagiye nyura ndi mu buhunzi, iyi ndirimbo ifiteho amateka. Numvise impamvu yavuze iti mfiteho amateka. Aya magambo ari muri iyi ndirimbo arakomeye cyane. Ati ninde wabimenya? Abanyarwanda aho turi hose, Abanyarwanda aho bari hose, cyane cyane nk'abari mu nkambi muri Afurika, cyane cyane muri kontinent ya Afurika, ninde wamenya ibyo barimo bacamo? Ninde wamenya agahinda bafite? Ninde wamenya ibibazo by'ubwoko bwose bafite? Ababahohotera, ababima ibyangombwa, abirirwa babakubita ngo kubera ko ari Abanyarwanda, yajya kwinjira muri bisi bakamusunika bati uyu ni wa Munyarwanda, wavuga ururimi bati ngabo b'Abanyarwanda, bakabakubita. Ninde wabimenya? Hari Abanyarwanda benshi basigaye ari bonyine ku giti cyabo, bakaba bariciwe abe bose, akaba yariciwe ababyeyi, akaba yariciwe abana niba yari abafite, akaba yariciwe umugabo, akaba yariciwe. Ari abiciwe mu gihugu imbere, ari abiciwe mu nkambi z'impunzi, ari abiciwe mu bwicanyi bwagiye buba impande zose z'isi. Dore ko dukurikiranwa aho turi hose, agasigara ntawe afite aganyira. Ibibazo Abanyarwanda aho turi hose byaraturenze, ndetse ndabibutsa ko n'abari mu gihugu bafite ibyo bibazo. Hari umucuti mfite uri mu gihugu ntavuga, aherutse kumbwira ati urabura cyane kandi birambabaza. Ati hari igihe ngo uhamagara nkeneye umuntu wo kuvugisha,
ati ariko ntunyitabe, ati ntabwo uzi ukuntu ubwo ngubwo uba ubabaje ku mutima, ati reka nongere nkwisabire, igihe cyose nzajya nguhamagara n'iyo byaba mu gicuku nyabuneka uzajya ufata telefone, ati kuko hari igihe mba numva byambanye byinshi mu mutwe, ati ariko iyo mbonye uwo mvugisha numva nduhutse. Muvandimwe aho uri hose ndagira ngo usabe imbabazi ko hari igihe ntakwitabye kubera ubu buzima tubamo tunaniwe, tuba turi muri ibi, turi muri byinshi, ariko kubona hari igihe ntakwitabye ukeneye umuntu wo kuvugisha ni ikintu numvise kinkoze ku mutima. uwo muvandimwe aho ari hose ndamushuhuje, kandi ibibazo byose ari gucamo, agahinda afite ku mutima k'ibyo yaciyemo, akomere niyo ntahaba, niyo n'undi wese atahaba, ajya amenya ko Imana yo mu ijuru ibera hose icyarimwe, ikunda abababaye no kurusha abandi, ajya amenya yuko imuri hafi. Namwe rero mpunzi, aho uri hose, agahinda ufite, ibibazo urimo, ndagira ngo nkubwire ngo ukomere, ushikame, umenye ko duhari ubumuntu mu bantu, nubwo ntacyo twakumarira, ariko byonyine iyo wumvise ngo hari abantu bagutekereza, waba uri umwana, waba uri umuntu mukuru, waba uri umusaza, waba uri umukecuru, aho uri hose, waba urwaye, waba uri muzima, umenye yuko tugufite ku mutima. Ndagira ngo nshimire abakomeje kutuba hafi, abakomeje gufasha uyu mushinga w'umuntu mu bantu. Dukunda gukoresha ngo abafungura igipfunsi. Ndakomeza gushimira cyane abantu batwumva bagafungura igipfunsi, bagafasha abababaye, bagafasha ababatabaje. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, nimukomeze turangwe n'ubumuntu, turangwe n'umutima w'ubumuntu. Ubushize mu byumweru nka 2 bishize, hari ababyeyi baje kuri iyi radiyo barataka, baratabaza, bati turashonje, abana barashonje. Hari ababumvise bafungura cya gipfunsi duhora tuvuga. Uko byaba bingana kose, iyo umuntu ababaye ntabwo aba ashaka ibya mirenge, ikije kimutabara kiba gikomeye, kiba kimukora ku mutima uko cyaba kingana kose. Ndabashimira mwese aho muri hose, mwebwe mukomeza gufungura igipfunsi, mugafasha bagenzi banyu, bagenzi bacu bababaye, mugafasha abana baburaye. Ndabashimira. Ndashimira mwebwe babyeyi turi kumwe muri aka kanya, Genevieve na Leya n'abandi ntakwirirwa mvuga. Hari na mugenzi wacu turi kumwe muri iki gikorwa, Josiane, utashoboye kuba kumwe natwe. Mufungura igipfunsi buri gihe, mukagaburira uwaburaye, mukagaburira umwana ubabaye. Ndagira ngo mbashimire. Ndashimira umubyeyi uhora dutekereza, akatwibuka mu bumuntu, yakumva ikiganiro ati ndetse rya dolari nabahaga ndikubye 2. Abamoreyare mpora ndagushima mubyeyi, nizere yuko ugiye kumva icyo gipfunsi ufungura icyo gikora, kuko ababyeyi bagiye kuza babibabwire. Hari n'undi uri Toronto, nawe buri kwezi ntajya yibagirwa, mfite abana batoya, ndetse harimo n'umunyamahanga wumvise ati uriya mumama akora igikorwa cyo gufasha abantu, ntabwo aragera no muri Afurika, ariko ampa amadolari 15 buri kwezi. Ndagira ngo nawe mushimire, ndagira ngo mushimire cyane. Leya yavuze ati umuntu atange icyo afite, uko ufite uko ariko kose, uko wifite, ntabwo bigomba kuba ibya mirenge. Icyo ufite cyose niyo ryaba idolari 1, rigaburira umwana waburaye. Ndabashimira abantu mufite ubumuntu,
ndabashimira cyane. Rero tuhamagare abavandimwe bacu baje babatakira, mwebwe mufite ubumuntu, bati turashonje, abana bacu baburaye, reka baze batubwire icyo mwaba mwarabakoreye. Abo babyeyi reka nikwirirwa mbavuga, nubwo ubushize baje bakivuga, ariko barongera ubwabo banivuge, babibutsa abo muri bo, banababwire noneho ubwo bazaga babatakira, banababwire noneho uyu munsi ikibazanye. Ese bavandimwe mwaba munyumva? Niba munyumva, ndagira ngo mbahe ikaze kuri radiyo Iteme, mutubwire icyabazinduye. muraho Yego, turabumva. muri kunyumva? Yego. Muri kuvugana na Rusi, ikaze Rusi. Narine turi kumwe. Narine, ikaze, murakoze cyane. Nimbarire nawe kubasuhuza. Yego, nanjye ndabasuhuza cyane. Komera Rine, Imana ishimwe, twaherukanaga mu byumweru 2 bishize, none biranejeje cyane kongera kumva amajwi yanyu, twavuganye mutakamba. Ese bavandimwe, mu gutakamba kwanyu hari icyo byaba byaratanze, hari umusaruro byaba byaratanze, ijambo ni iryanyu. Nuko yakoze Tabita, twaje turira rwose tubabaye, kumugira ubuntu, mwese muradufasha pe. Ikintu nabanza kugira ngo mbere uko agize ikintu icyo ari cyo navuga ni ukubanza kubagira ati mwarakoze, tubikuye ku mutima, tubikuye, sinzi nuko nabivuga, ni ukuri mwatubaye hafi. Uwo ari we wese uri kutwumva ubu ngubu, sinzi kubivuga biragoye, ariko turashaka kubabwira ko mwakoze. Iki gikorwa cyanyu umuntu mu bantu gifite agaciro pe, kandi kirakora, kigakora umuntu ku mutima, kikamukura aho yaratekereza ko agiye gupfa, kikamuremera ejo, akumva ko ejo hagihari. Amena. Ikindi rero, imfashanyo buri wese yatanze rwose, twakuyemo akantu gashobora kuzajya katubyaza umugati, n'umwana yarira tukabona uko wamugurira ranje, rwose havuyemo akantu. Narine nawe ndamuha agire icyo abivugaho pe, Imana ibahe umugisha kabisa. Amen, amen, amen. Nanjye Arine ndumva hari ikintu nshaka kuvuga. Amen. Yego Arine. Mbere ndagira ngo mbashimire mbikuye ku mutima rwose, mwarakoze, mwatugiriye neza. Ndibuka mbere yuko ubwo twari turi hano turi kuvugana njye na Rusi, turimo turaganira, ariko umbwira uburyo tugiye gutabaza, numvaga ari ibintu bidafite agaciro, kuko numvaga nyine sinibazaga ko ari abantu bagifite umutima mwiza ushobora gufasha abantu, ariko rwose ibyo mwakoze njye byarantunguye cyane. Nabonye ko hari abantu bagifite umutima mwiza, bagitekereza ku bandi, bakimenya yuko hari abantu bafite ibibazo bikomeye. Ndabashimiye cyane, mbashimiye mbikuye ku mutima, mwarakoze cyane. Uwiteka azasize aho mwakuye. Amen, amen. Rero inkunga mwaduhaye rwose yatugezeho nyine. Urabona iyo wicaye utegerezanyije inzara, udafite n'icyo kurya, burya kenshi iyo ubonye amafaranga hatabayeho guhubuka ushobora kuyapfusha ubusa, ariko ibyo Imana yarabiturinze. Amafaranga yatugezeho, tuhita dupanga ikintu cyo kuyakoresha, ariko mbere ya byose murabyumva namwe nk'umuntu uba ushonje, twabanje gukemura ikibazo kijyanye n'igifu, turabanza dushaka ibintu byo kurya, twiyondora, tugaburira abana mu bushobozi buke nyine, hanyuma kugira ngo tubashe kugira ikintu dusigaza noneho kizajya kibyara ikindi cyo kurya umunsi ku wundi. Hanyuma ubwo rero twahise dutangira dukora akantu k'agashinga gatoya kajyanye n'ubushobozi dufite. Uwo mushinga twakoze ni uwo gucuruza imbuto n'imboga, kuko ahantu dutuye ni ibintu twarebye muri rusange, ahantu dutuye ibintu abantu bakunze gukenera umunsi ku wundi. Hanyuma duhitamo ku gashinga bari ko gucuruza imbuto n'inyanya.
imbuto, inyanya, imboga, ibintu byose nyine biri muri ibyo ngibyo bikubiyemo aho ngaho mu mbuto n'inyanya n'imboga. Hanyuma dufata akantu k'akabanza ahantu ku muhanda toya, kuko twarebye kujya gufata ikibanza kinini tubona bari kuduca amafaranga menshi, twishyura akantu gatoya nyine ko kuba duhagazemo kugira ngo ya mafaranga tutayapfusha ubusa, kuko kuyafata ukajya kuyahahisha ahita ashira nyine ejo ugasanga nanone wongeye gusafaringa kuruta uko wari kuyashyira mu kintu akabyara ayandi makeya. Ni ukuvuga ngo twashyize aho hantu ku muhanda rero akantu k'agatanda. Niba abantu babaye mu kibuga ibintu byo mu Rwanda, hari ukuntu mu masoko aciriritse habaga hari utuntu tw'udutanda dukoze mu biti, ariko twe twakoresheje ibiti n'amabati nyine n'izo nyubako twe tumenyereye n'aha ngaha z'abantu bafite ubushobozi buke bari mu buhunzi. Twubaka akantu k'amabati gatoya, twambikaho ibiti, ubundi turangura izo mboga n'izo mbuto dushyiraho, kandi tubona bigenda, abantu baragura rwose, barabyitabiriye baragura. Muri make rwose urumva yuko amafaranga mwaduhaye ntago yabuze ikintu akora, yakoze ikintu gikomeye. Ubu ngubu dukoramo muri ako kantu bitewe n'ayo twacuruje, turabara tukareba inyungu, tukareba ayo twasigaranye, muri iyo nyungu akaba ariho dukura bike nyine dukeneye mu rugo, tukagerageza gukoresha bikeya kugira ngo bitaza kugwa hasi tukongera gusubira kuri zeru nanone. Urumva ako kantu nyine niho dukura bwacu bwa buri munsi. Kuva mwaduhara amafaranga, urumva hari ikintu cyahindutse uko biri, ntabwo bikiri nka mbere. Urumva turabashimiye pe, gusa haracyari imbogamizi ho gatoya, kuko urabona akantu kari ku muhanda ahantu dutuye nta bintu by'umutekano bihari. Hari abantu bambura cyane, hari abambuzi cyane, bashaka kuza bakagukubita kwambura n'ibyawe. Kuko nyine turi ahantu twashatse kontineri ifungwa ku buryo wicaramo imbere ugafunga n'ingufuri nawe ugasigaza akanya gato ko gufata amafaranga, ariko tubona amafaranga barimo baraduca ntabwo bibuvemo. Niyo mpamvu twahisemo gukora ako gatoya. Urumva n'imbogamizi ya mbere dufite yuko dukorera ahantu hadafunze neza, umuyaga uraza ukabihuha bikaba byakwangirika, ari uko guhura n'abo bambuzi bakaba bakakwambura nawe wakoreye, kubera ko uri ahantu hadafunze wicaye ku muhanda, hano nta muntu uba ukureberera. Kwambura uri umunyagihugu ni ibintu uri impunzi ni ibintu bisanzwe, bakakwambura bakagenda. Iyo ni imbogamizi ya mbere. Imbogamizi ya kabiri, murabizi ibintu bijyanye n'imboga n'imbuto bikunda gupfa vuba. Twagomba kuba twarashatse, ntabwo byadukundiye kubera amafaranga makeya. Urumva nyine twatangiye bitoya, kubona firigo nabyo byavamo abantu biri bukunde. Iyo nayo ni imbogamizi. kandi urumva kugira ngo tuzongere tube twabona amafaranga aguze firigo cyangwa aguze kontineri, ntabwo byapfa kutworohera ko twayakuramo aho ngaho, kubera ko ari naho dukura ibyo kurya, akaba ariho dukura ibyo kwishyura ibyo bibanza by'amazu tubamo. Ntabwo bitworohera. Urumva ni imbogamizi dufite, nayo imbogamizi yo kuvuga ngo turazamo ibintu byacu tukavuga tuti ejo tuzabyuka tujye kubicuruza bikiri bizima, abakiriya babigure, ugenda ukurura abakasitoma neza, bataza ngo bahe ibintu byapfuye. Urumva dufite imbogamizi ya firigo. Hanyuma ndumva ari ibyo. Ibindi byo, ako kantu ka firigo gakemutse n'ako ka kontineri ifungwa gakemutse, ni ukuri hehe no kongera kurira rwose. Urumva byaba bikemutse rwose. Ariko kandi nyine turashima aho turi ubu ngubu. Ni ukuri nimwe mwababyeyi mwe, nimwe mwahatugejeje. Uko bukeye uko bwije tubatekereza tukavuga tuti mwarakoze, Uwiteka abakorereyemo rwose mwagize neza, turabashimira. Iteka azasubiza aho mwakuye. Amen. Amen, amen, amen. Ndumva ari ibyo navuga. Ni ukuri ikiganiro cyacu turagishyigikiye, natwe twifuza kuba abamambure bumwe muri abo ngabo. Wenda twajya dukurikirana ibikorwa byanyu ku ruhande, tukamenya n'abandi bantu bababaye kurenza uko twe tubabaye, kuko ntabwo twumva ko tuzahora hasi. natwe hari igihe tuzatera imbere tukajya tubasha gufasha nta wamenya ibyo Imana ikora, natwe tukaba twagiye gutyo twafasha abandi bantu bababaye kuturusha. Nicyo rero numva navuga. Nakongera gusoza mvuga nti turashimiye tubikuye ku mutima kuba abana bacu bari kurya uyu munsi, kuba abana bacu batambaye ubusa, kuba nta kibazo gikomeye dufite. Ni ukuri
turabikesha mwebwe, mwarakoze cyane rwose, turabashimiye tubikuye ku mutima. amen Amen, amen, amen. Amen. umva ni ukuri Amen. ari hari uwashaka kugira ikindi avuga. oya ntacyo yego ni ukuri Rusina Aline ndabashimiye cyane, nshimiye ijambo uvuze uti ntabwo tuzahora hasi, kandi uko tuzamutse, uko tubonye icyo turya uyu munsi, natwe ejo ntawamenya dushobora kugira mugenzi wacu dufasha. icyo ni ikintu gikomeye cyane. ndabashimiye, mbashimiye ko inkunga mwabonye mutayipfushije ubusa, mbashimiye ko mwatekereje kubyaza umusaruro iyo nkunga, mutazahora musaba ejo n'ejo bundi mukomeze mwikorere mubone icyo kugaburira umwana. ni ukuri icyo kintu ndakibashimiye. Imana ibaha umugisha, nubwo ari mwe mudushimira, ahubwo natwe turabashimira ndetse birenze. iyo firigo reka nayo tuyishyire imbere y'Imana. ese Mana ko wahaye aba bavandimwe icyo barya, ugakoresha aba bavandimwe twavuze bari hariya hirya bagafungura igipfunsi, reka nongere nyibuke n'umubyeyi wabahamagaye bwa mbere acyumva iki kiganiro, Aline na Rusi, niba mumwibuka, uri muri Etazuni, wavuze ati nanjye ndashaka kwifatanya namwe muri iki gikorwa cy'ubumuntu. akaba ari we muntu wa mbere watangiye kuboherereza inkunga, nawe ndamushimiye aho ari hose. nizere ko azumva iki kiganiro. rero iyo Mana yakoresheje abo bantu, mukaba mwarabonye icyo kurya, mukaba mwarabonye aka kantu ko kugura izo mboga n'utwo tuntu twose muri wo mucuruza, n'iyi firigo izayitanga mu izina rya Yesu. Genevieve, mbere ko dukomeza nagira ngo nawe ugire icyo wongera kuri aya magambo meza abavandimwe batubwiye. ijambo ni ryawe. Genevieve aranyumva cyangwa aracyari kuri mute? aho nuvugira kuri mute Genevieve. ya sorry nari nashyize kuri mute. Haleluya. amen. ya ni ukuri ndumva nishimiye uyu munsi. hari igihe njya mbwira Tabita, nkamubwira ejo nari mfite stress, sinzi ukuntu byari byangendekeye, ariko uyu munsi ndanezerewe. Ndababwira impamvu nezerewe, mfite umunezero. ariko rwose mbere y'uko mvuga impamvu nezerewe, ndabanza gushima. munyemerere mbanze nshime pe. mbanze gushimira abantu turi kumwe muri iki kiganiro n'abandi dufatanije ibikorwa by'umushinga wacu umuntu mu bantu. Imana ikomeze kuduha umugisha pe. ndashimira radiyo Iteme idufasha kwamamaza ibitekerezo byacu, kagera ahantu henshi, bigatuma n'abantu rwose bumva bakozwe ku mutima bagashobora kudufasha. ndashimira kandi n'abantu bitanga pe, abantu benshi bapfunduye igipfunsi. ni muri abantu b'agaciro kuri twe, muri abantu bakomeye, muri intwari. ni mwebwe amaboko yacu dufite, mwatumye umushinga wacu umuntu mu bantu ugeraho ugeze ubu. Imana ibaha umugisha. ndashimira rero cyane n'umuvandimwe wacu Leya rwose kuba adushyigikira uburyo bwose ashoboye, aradusengera, aratwamamaza, bituma twiyongeramo imbaraga, ntiducike intege. Imana imuhe umugisha kubwo rwose yemeye no kuza agatanga ikiganiro. turi kumwe, nanjye numva byanejeje, biri mu bintu binezeza. ndashimira n'abantu bandi bajya badutelefona nka Leya uwo nguwo, bakatubwira ati mukomere ntimucike intege, uwo mushinga wanyu wavuye ku Mana, nubwo muhuramo n'ingorane mukomere.
abo bantu nabo ndabashimira badukomeza. Ndashimira kandi n'impunzi zitugezaho ibibazo byazo, nubwo tugira agahinda, nubwo tudafite ubushobozi, ariko bituma rwose twumva dufite umutwaro, bigatuma tutarekeraho, tukumva ko turi abantu b'umumaro. ubwo rero ndabashimiye cyane, imana ibaha umugisha abo bose batwifuriza amahoro, bifuriza umushinga wacu gukomera, imana ibaha umugisha. Impamvu rero nishimye se muravuga ngo niyihera nuko numvise ubuhamya bwa Aline. Ubuhamya bwa Aline na Ruth, ni ukuvuga ubushize baje barira baganya, noneho ubu numvise umunezero, ndavuga ese burya turaba umumaro, ese dushobora gutuma umuntu aseka, ese dushobora gutuma umwana bavuga ngo umwana abonye icyo kurya, ngo mbese ngo dukuye umuntu ahantu tumugejeje ahangaha. Niyo yaramuka ijoro rimwe, imana iba iri guca izindi nzira. Ubuhamya bwabo rwose buranshimishije, ko atari abagore b'abanebwe bishakira kurya amafaranga, bakoze uko bashoboye, ukavuga batese ukuntu turiho ubu nituyarya, nubwo yenda dukurikije uko amafaranga yo muri South Africa afite agaciro, ariko reka twirwaneho. Nta muntu uzaza tuzongera gusaba, ntabwo tuzahora turira, reka turebe icyo twakora. guhaguruka ubwabo bakavuga bati reka turebe aya mabati nubwo ashaje y'ibikura baba bakuye ku mazu, reka tuyakoresha akantu. Ibyo biranejeje, kimwe n'abandi bose, ntabwo ari bo bonyine, n'abandi b'umushinga twagiye dufasha bakabasha kugira ngo babashe kwifasha. Ibyo ni ukuri mbishimira Imana, bigatuma ntiheba, bigatuma numva nezerewe. Ibyo umuntu yavuga ashima rwose ntiyabirangiza. Ibyo rero gufasha abantu bababaye, abarira, batabaza, ni byiza. Kumva n'umuntu agushima ubwabyo, no kumva wumva umuntu, hariho uzibaze tuvuge, hari umuntu wavuze ati numara ukwezi, ukamara umwaka, ukamara cyangwa amezi angahe, nta muntu urakubwira ngo Imana iguhe umugisha, ngo urakoze. Uzajye wisuzuma wirebe, uvuga utese ese ubu ndiho kubera iki? Kurya, kwambara, twebwe tuvuge no muri winter n'imyenda yaboreye mu mavarisi, ariko ukavuga uti ese ubu nagirira icyo umuntu umbwira ngo urakoze. Kutubwira rero ngo murakoze, ni ukuri wumva wiyongereho ibindi biro. Twumvise tunezerewe, ntabwo ari jye jyenyine, ntabwo ari Tabita. Mushimiye rwose nawe ijambo yavuze, mushimiye rwose ibikorwa turi gukora, ko abantu babishima, kandi ko hari abantu badushyigikira. Yenda ndaza kongera kuvuga, reka mbe mpagarikiye ahangaha, ariko nashakaga rwose gushima muri iyi ntangiriro no kubabwira ko nezerewe. Ndanezerewe ko hari abantu, ubu umushinga w'umuntu mu bantu, aho ubakura ukabasubizamo ibyiringiro. Aline yavuze ngo kuba ufite na Ruth ngo wumva udashobora kubaho ejo, ariko umushinga wo mu buntu mu bantu ukabasubizamo ibyiringiro. Ibyo bintu rwose mana udufashe, kandi ntituzacika intege. Niyo twahura, nkunda kubivuga na ba Sanibarati na ba Tobiya, uzaca inzira mana, kuko turi gukora igikorwa cyawe. Murakoze. amen amen amen. Genevieve urakoze cyane. Aba babyeyi si abagore b'abanebwe, ni kuvuze, kandi si abanebwe.
ni ukuri iyo ni impano iva ku mana kutaba umunebwe ugahaguruka ugakoresha erega burya n'imana irasaba ngo burya n'imana ifasha uwifashije niba wicaye ugashyira amaboko mu mufuka umugani ukumva ngo ibintu byose birakwizanira ntabwo bishoboka kuye amaboko mu mufuka wawe ugakora n'imana irakongerera reka nkomeze nsabe abanyarwanda batwumva nyabuneka ababishoboye uko bishoboye nimukomeze mufungure igipfunsi ndongera kwibuka n'undi mubyeyi twumvise muri audio twumvise mu kiganiro cy'ubushize nawe watabazaga ari mu nkambi y'impunzi ntabwo yifuje kuvuga iyo nkambi cyakora jyewe ndayizi kubera ikibazo cy'umutekano yavuze ibibazo afite by'uko arwaje umugabo ndetse abura n'imiti yo kumuvuza yavuze byinshi ati uwampa n'agafirigo ngashyira ku muhanda nkagira utuntu nacuruza ahari byamfasha n'abana banjye birirwa bangara bakagaruka bakicara hamwe kugeza ubu uwo mubyeyi ntacyo turamubonera cyo kuba twamufasha nawe ngo akurure abana be gukomeza kwangara kandi murabizi ko ubu muntu mu bantu intego yacu ya mbere ni ugufasha abana bandagaye abana bashonje ibyo twarabivuze inshuro nyinshi uretse kutajya gufasha umwana utabanje umubyeyi niba umubyeyi ashonje se azashobora gufasha umwana ate uretse ko n'umubyeyi ashobora kwemera akaba yapfa n'inzara ikamwica ariko agatamika umwana ariko niba dushoboye gufasha bombi ntako byaba bisa tugakura bariya abana bandagaye ku muhanda abana bacu uru ni u Rwanda rw'ejo uyu mubyeyi uyu Rusi na Line batubwiye bati twashoboye kubanza kugaburira abana abo bana nibo Rwanda rw'ejo turimo turabarwanaho ngo dukure aba bana bacu bari ku mihanda bari mu biyobyabwenge kubera ubukene abana b'abakobwa bari gutwara amada kubera ubukene abo turashaka kubakurura tubazane tubaha icyo bakora niyo ya mishinga twababwiye twashyize muri za nkambi ebyiri iri muri Uganda n'indi iri Mozambique ibyo twakoze byose kwari ukugira ngo dufashe abana babona icyo bakora kandi turabikurikirana ntimugire ngo dukora ibintu tukajugunya tugaterera iyo oya turakurikirana tukamenya bimeze bite kandi bimeze neza dore n'ibindi biri kwiyongeraho n'aba babyeyi bari kuza bagashima reka dushime imana idushoboje kuba tugeze aha ngaha babyeyi turi kumwe Genevieve na Leya iki ni igikorwa cyavuye ku mana tugiye kumva ubundi buhamya mu kanya kagiye kuza kundi mubyeyi nawe utabaza atanga n'ubuhamya bw'ibyo yaciyemo duhora tubivuga igihugu cyacu FPR iyoboye u Rwanda ntabwo itworohereza nk'abanyarwanda abanyarwanda barahunze kuva muri 90 kugeza muri uyu mwanya bagihunga n'uyu munsi baracyahunga ntabwo yigeze ikora icyo yasezeranije abanyarwanda izakora cyo guca ubuhunzi abanyarwanda barababaye barakomeza bagahunga baratabaza impande zose bavandimwe aho muri hose agahinda murimo ndongera kubisubiramo nti ababyeyi bahagurutse bafite ubumuntu barimo abo turi kumwe n'abandi bakomeza gufungura igipfunsi abo bose mumenye yuko babatekereza nagira ngo mbere ko dukomeza twasaba muri studio bakadushyiriraho akaririmbo hanyuma tugakomeza n'ubuhamya bwacu murakoze nizere ko muri studio batwumva Kuko natwe
ati Kizito w'impuhwe nyinshi, Kizito nakongeraho nti w'uwo muntu, komeza udutakambire aho wicaye ijabiro kwa jambo. Tumaze ukwezi kose, ku kwezi kwa kabiri twibuka Kizito, maze umwaka wose yishwe. Kizito yarangwaga n'ubumuntu, yari umunyampuhwe, yarangwaga n'urukundo. Kizito Mihigo turakwibuka, hari benshi twavuga ariko icyo cyatuzinduye gusa. Nagira ngo mbibutse ko Kizito uyu munsi ku itariki 28 ari umunsi w'ukwezi wa nyuma muri uku kwezi twamwibukagamo, uretse ko ahora mu mitima yacu. Ntabwo ari ukwezi kwa kabiri gusa bamwishemo, igihe cyose Kizito aduhora mu mitima. Ati komeza udusabire aho wicaye ijabiro kwa jambo. Tugiye kumva ubuhamya. Bw'undi muvandimwe nawe waciye muri byinshi, ufite agahinda ku mutima. Ariko mbere ko tubwumva, nagira ngo nsabe Leya, niba nzi neza ko uyu muntu ugiye kuduha ubuhamya yaba amuzi no kuturusha. Ese Leya, mbere ko twumva ubwo buhamya, hari icyo wakwifuza kubwira abanyarwanda kuri uyu muvandimwe? Ijambo ni ryawe. murakoze utagita nanone. Ni byinshi umuntu yavuga. Iki gikorwa cyanyu gituma umuntu atekereza byinshi, akibuka byinshi, cyane cyane ku bantu bababaye. Umuvandimwe Adeline yigeze kuvuga ati n'abapfakazi bagenda barutana. Hari ubutumwa ngenda mbona nyine buva ku bantu b'abapfakazi, usanga bakwitabaza nk'umupfakazi wenda ufite icyo barushije, kandi kuko biba bigaragara ko wenda hari icyo urushije abantu, wenda kuko wowe uzwi bo batanazi. Uyu mudamu ugiye kubaha ubuhamya, umugabo we yaburiwe irengero mu 2015. Urumva ko amaze nk'imyaka hafi 6 ari umupfakazi, ko nta muntu yigeze abwira. Hanyuma nza kumumenya ngo kubera ubuhamya, ni umuntu usa nkaho yumva amakuru ukurikira, aza kunshakisha ampa mesaje nyine ko nawe yapfakajwe na FPR, ko umugabo we yabuze, ko yahunze. Ariko ndetse mbanza kugira ikibazo kwa kundi ko tuba tuzi ko intore bazikoresha kugira ngo zishakishe umuntu. Nsa nk'unamubwiye nawe ndavuga ati se wamenye ute umugabo wawe yakoraga iki? Se yari umusirikare, yakoraga muri leta, yabuze irengero. Ati numva ko nshaka kugira ngo umenye. Ariko aza kunsobanurira agahinda ke, biranambabaza ko namuketse ko wenda yaba ari intore. Aza hashizeho n'iminsi aza kunyandikira arambwira ati wenda ko wabuze abantu mwebwe ko mwagenze henshi, ntaho ahantu hondi mbonera umuntu n'uwo nakoropera nibura nkihera abana amata. Agahinda karanyica, ndavuga nti reka sinzi muri iki n'akazi, sinzi ukuntu umuntu yakabona, ariko reka nshaka icyo nakora. Ndamwifashiriza ku giti cyanjye mbese mu bushobozi mfite, ariko nibwo nyine ngize igitekerezo cyo kuza ngo mbiganirire Tabita. Ni uko nguko namumenye, ntabwo ari ukuvuga ngo naramumenye turaziranye, ariko namenye isore iramfata ku buryo nyine numva ko nyine abaye no mu bo tugomba kuzana muri porogaramu y'ubuntu mu buntu. Nuko namumenye, ni umudamu witwa Konsole. Ubwo turumva ubuhamya bwe, wenda tubwire n'ahari, ariko igihe sinifuje kuhavuga, ariko n'umuntu waciye mu bikomeye yifuza nyine ubufasha. Nagira ngo rero n'abari gutwumve bagire ubuntu. Kizito niwe wavuze ngo abanyarwanda tuzumva ryari ku itegeko ry'Imana ari ubuvandimwe, ari bwo buntu tuvuga, kandi itegeko ry'Imana ko ari ugukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Numvise nyine bifashe ku mutima, kandi nanjye Tabita nk'uko nabasezeranije ngo nzajya mfasha uko nshoboye. Buri kwezi ubu nihaye kuvuga ngo nzajya ngira icyo ntanga, kandi mu nansengere ya foundation yanjye NGO Imana nibigira imbere kuko nzafasha ndetse birenze uko mbese uko Imana izashoboza byose. Tubifashwa na Kristo duha imbaraga, niko ijambo rivuga. Nimara kumva ubuhamya bwe rwose, ndagira ngo n'abantu abatwumva n'abazatwumva, ni ukuri ngo God loves a cheerful giver.
kandi imana ishaka ko dutanga tubifitiye ubushake, atari ukuvuga ngo uratanga kugira ngo abantu bakumenye, abantu bakumve bumve kuri igitangaza, ariko utangane ubushake. Reka rero nyine ntatinze ni uko nguko muzi wasihogiye bisigaye akaba yabitubwira. Imana ibaha umugisha. amen amen amen. Nta kintu gishimisha ko kumva umuntu yaranezerewe ko wamufashije. Sinzi niba byari byako hari umuntu akakubwira ngo waramufashe ukanabyibuka wumva anezerewe, birakunezeza. Buriya amagambo Genevieve avuze arakomeye cyane, ati nta kintu cyiza nko kumva umuntu avuga ati ndiho mfite n'ibyiringiro by'ejo kubera ko hari icyo wankoreye. Ibyo nibyo twakwifurije umuntu, nayo vanjiri dukwiye kwigisha nk'iya Kizito. Abantu bafasha bakamera neza bagafasha undi, uko niko twakabaye tubayeho. Umuntu afasha undi n'undi agafasha undi, urukundo nuko nguko rukongera. Imana ibahe. Amen. Ubwo muri studio badushyiriraho ubuhamya bw'uriya muvandimwe. Muri studio niba muraho neza, nitwa Mubona Konsole. Mbere ya byose mbanje kubashimira Tabitana bagenzi bawe. Ni ukuri Imana ikomeze batera ingabo mu bitugu kubw'igikorwa cyiza cy'ubumuntu mu bantu mugira. Kubyumva byadukoze ku mutima turi benshi, kandi ni ukuri Imana ikomeze ibafashe. Rero nanjye ubundi impunzi, ariko njya gufata icyemezo cyo guhunga hari impamvu yabinteye. Nabuze umugabo wanjye mu mwaka wa 2015, hari mu kwa munani ku itariki 15, hari ku cyumweru. Twagombaga kujya mu bukwe, arambwira ati reka mbanze njye muri siporo mu gitondo, nanjye nsigara ntunganya ibyo ntunganya ngo aze tugende. Ubwo mbona amasaha arageze yo kugenda ntaraza, ndamuhamagara. Uko muhamagara telefone igasona ntayifate, ndahamagara telefone igasona ntayifate. Aza kuyifata, ayifashe arambwira ngo nta kibazo afite, ngo humura nta kibazo mfite, ngo humura ndaje. Ndangije mpita mbigiraho ikibazo, ngira ikibazo bitewe n'ukuntu n'ibyo yari amaze iminsi ambwira. Yari amaze iminsi ambwiye ukuntu hari umushuti we, umwana w'inshuti yari afite w'umusore witwaga Gerard Nyamihirwa. Noneho rimwe uwo muhungu yajyaga aza kudusura bakaganira, ariko noneho ngo akaba bagiraga ibiganiro by'umwihariko abo bahungu bajyaga bakora muri Boboni Coffee. Hakaba harabagamo ngira ngo na Kasi yabaga hari muri ibyo biganiro. Noneho rero mu minsi mikeya baza gufata abo bahungu babafashe, n'abandi bagabo bajyaga babyitabira, bamwe barabura. Atashye rero arambwira ati bya biganiro twajyagamo rero umenya bigiye kudukora. Ambwira abantu nka bangahe batwaye baburiwe irengero. Arambwira ati musigaye ngenda mu mujyi mfite ubwoba. Ndavuga nti humura, ariko ko numvaga ibiganiro gusa nta kintu byaba bitwaye. Ubwo rero mba ndamubuze dufata inshuti n'abavandimwe, turafatanya turamushakisha ahantu hose turamubura. Nibwo naje kwigira inama yo guhamagara Rukundo Faustin Maître. Muhamagaye ndabimubwira, nyine mbimubwiye arambwira, angira inama yo kujya muri Mani Right Watch. Nuko mbona ntacyo bifashe, ariko njya kureba Maître Ntaganda Bernard nawe amfasha kumushaka. Turamushakisha, ariko baramubura. Biba by'ubusa, mpitani numva ko ngomba kwiyakira nyine mu buzima nari ngiye kubamo njyenyine, ntangira kwiga kubumenyera. Nibwo nafashe imodoka twari dufite ndayigurisha. Twari dufite isambu ahantu nyuma y'umujyi, ndagenda ndayubaka. Ndavuga ntacyo ubuzima bujye bungora, ariko mfite naho kuba ntakodesha. Maze kuyubaka tuyijyamo tumaze amezi 2, mu kwezi kwa 3 baza kuyisenya. Bayisenya n'ahari barampamagara, ndaza. Mageze nsanga basenye, barambwira ngo ushyira basenye. Numva n'agahinda nari mfite n'iki n'umujinya mbabwira nabi. Baravuga ati ubwo utatwishyuye turatwara ibyo kujya kubishyura, ngo ni ba Mani Power niko babitaga. Bafata inzugi, bafata amadirishya n'amabati, byose barabitwara. Noneho ibintu byanjye byo mu nzu babijugunya hanze.
ubwo nyine ibyo birangiye mfata ibintu ndabirundanya nshaka umuzamu mushyiraho nanjye njya gushaka aho ndara n'abana. Ubwo rero icyaje kuntera ubwoba mu ijoro ngo nko mu ma saa 9 haje umuntu asanga wa muzamu uraririye ibintu aramumbaza ati umudamu wa hano ari hehe, aramubwira ati yagiye gushaka aho aryama none yari kurara hehe hano hasenye, ngo ibintu byarabisiga ngo yabisizeho njye biraririye banyishyuye, ngo none se nkuko tumushaka hari ibintu dushaka kumubaza ku bijyanye n'iki kibazo cye cyo kumusenyera. Arabaza ati se muri iri joro, ati ntabwo muri ijoro mwamubona kuko yagiye kure, kuko yahise atangira kubikeka ko ibya mbere yari abizi by'umugabo. Ubwo nyine mu gitondo buke yarabimbwira ambwira ko bamubujije no kubimbwira, ngo bamubwiye ko atagomba kubimbwira ko bo baza kuza kundeba, baje bamubwira ko ari ubufasha banzaniye. Ubwo ngubwo rero abaturage n'abaturanyi ko bari babizi bahita banteranyiriza amafaranga njya gukodesha inzu njya kure y'aho narindi, ndagenda nishyura amezi 2 ndahaba, numva ubuzima nyine ntangira kugenda mbyakira gake gake. Noneho rero bigeze aho nza kujya baza kuza bashaka amafaranga y'umutekano, nari maze amezi 2 kuva najyaho nari ntarishyura umutekano na rimwe. Baje nyine baza kunca amande ngo yuko uwo mutekano ntarawishyura, baje kunca amande mbaha amafaranga bampa resi mbabwira amazina mbona barikanze, barambwira ati se niwe witwa gutya, umaze igihe kingana iki hano? Ndababwira ni nk'ayo mezi nyine mubona muje kunyishyuza niyo maze hano. Ngo ngo none ko ubundi utari warishyuye umutekano. Ndavuga nti ntabwo nari nakabona ubushobozi. Nuko barambwira umwe ushinzwe umutekano njyana ku ruhande arambwira ati mbabarira umbwira aho wimutse wahavuye ute. Ndamutekerereza, nabanje gutinya ariko mbonye ukuntu ari kumbwira mbona birakwiye ndamubwira. Maze kumubwira arambwira ati rero hari abantu bamaze iminsi baza kugushaka b'abagabo kandi bakunda kuza mu masaha ya nijoro saa 3, saa 4, saa 5, bakaza batubazira izina, kuko tutari tukuzi turakubonye. Maze kumutekereza nyine arambwira ati ndumva bitoroshye. Nibwo nahise amaze kubimbwira nahise nigira inama yo kwimuka, ariko wa 6 w'umuganda wararangiye naraye nimutse, nta bintu byinshi nari mfite byambuza kugenda, nahise nshaka umuntu ucumbikira ndagenda njya gucumbika nyine. Ubwo ngezeyo ndahaba nta kibazo, nibwo natangiye kujya nigira kuri YouTube nishakira nk'amasengesho kugira ngo ndebe byibuze ko umutima wajya hapa. Banyereka nyine ibiganiro na komenti zose byakorewe kuri telefone yanjye. Ubwo nyine mbura icyo nireguza, ndavuga nti ngenzi ko bari ari abantu baharanira amahoro, abantu bashaka igihugu, ntago nzi ko ari abanzi b'amahoro b'igihugu, kuko nzi ko ibyo banga n'abandi benshi barabyanga bari hano mu gihugu batabasha kubivuga. Ngo nawe niko ubibona se? Namubwira nti nanjye niko mbibona. Ngo ntiwumva ko ariyo mpamvu uri gutanga ibingibi kugira ngo ugumure abaturage? Ndavuga nti ntabwo ariyo mpamvu. Ndangije ndababwira ambaza impamvu yatumye ntangira kubyumva, ndamutekerereza byose. Nuko aranyihorera nyine arambwira ati hari umuntu rero ushaka kukubaza kuri ibi nyine atari ko ari muri konje, ugomba kuba ugiye hariya, nyereka agashu nyine, ugomba kuba uraza kujyamo hariya muzavugana aje afite icyumweru cyose. Numva ubwoba buranyishe mpita nandikira message aho nabaga. Umugabo waharaza aje n'umuntu uzwi, baramuzi, baravugana, aranyishingira abemerera ko uwo munsi nzaza nkaza kwitaba. Uwo munsi rero warageze, ugeze bakoze inama ariko wa 5 umupolisi umwe yari yarabwiye ko azajya amuha nk'amakuru, aramuhamagara aramubwira ati rero tuvuye mu nama nibwo ikirangira, ariko ku wa mbere akazi kazatangirira iwawe kuza gutwara uwo mugore. Ati kandi ntuzabyivangamo ibyo kumwishingira ntabwo birimo. Ahita azarabimbwira, abimbwiye nyine arambwira ati ngufashe iki? Akoresha uko ashoboye, nanjye nkoresha uko nshoboye, mbona amafaranga bagombaga kuza kumfata ariko wa mbere. Ubwo ngubwo nanjye narazindutse cyane ku cyumweru, bagomba kuza kumfata amasaha sinari nyazi,
gusa bagomba kuza kumfata ku wa mbere saa 10 nari mbyutse ngiye n'abana banjye tuhavuye saa 11 baraza nyine baratubura batuze baramutwara bajya kumufunga turagenda turambuka tumaze kwambuka aho twajyaga nanone baza kudufata ariko njye ntibamfata amahirwe make bafata abana kandi bari bato abana barabajyana barabafunga muri ribu bamaramo iminsi n'ibyumweru 3 abana ariyo bari nta makuru ariko ababyeyi bo kuri ribu bakajya bampamagara barampamagaye benshi bakambwira ati koko uraretse abana barabafunze niwe dushaka ngwino abana babafunguye nababwira nti namwe muri ababyeyi nimba mubona abo bana bakwiye gufungwa ni mubagumane njye ntabwo nshaka kugaruka ubwo rero tangije ndigendera aho nari ngiye rero nkihagera maze iminsi mikeya nari mpamaze ukwezi kumwe amezi 2 bahita baza umuntu arampamagara kuri nimero nakoreshaga arambwira ngo ndi wo kuri ambasade none ko ngushaka hari ibintu ushaka kubaza numva ubwo buranyishe ariko mu byo twari tumaze kuvugana nirambwiye ko hari ibintu bashaka kumbaza nkongera ngasubira mu rugo ubwo babunyishe telefone mpita nkuramo simukadi ndayijugunya ubwo numva ko birangiye ubwo ndongera mbaho hashize amezi yenda gushira amezi 3 mbona baje kumfata baza bambwira neza bavuga neza rwose baravuga bati rero turakujyana ugende witabe wumve ibyo bakubaza humura uragaruka nta kibazo numva ndabyemeye ariko hashize umwanya umutima urandiye umutima undi ndabwira ntaho njye babwiye ko naho njya mbona barahindutse bambwira nabi nanjye mvuga nabo ubwo tutangira kuvugana nabi abaturanyi barahurura babonye abaturanyi bahuruye rero abaturanyi banyirundaho bambaza uko byagenze bambaza impamvu abo bantu bashaka bambaza nabahe cyane ko batumvaga n'ururimi tuvuga benshi nuko babandi babonye abaturanyi bamugiyeho umwacaho n'undacaho birangira tubabuze bari babiri bahita bata imodoka yabo baragenda abaturanyi bamaze kubyumva neza barambwira bati rero iyo tubimenya kare ntago bari kuva hano twari kubafata bo bonyine ubwabo bari kujya gufungwa barambwira ati rero aba bene wanyu iyo bimeze gutya iyo bagufashe barakwica mpita numva ubwo buranyishe nibwo bangiriye inama yo kwimuka ubwo mpita nimuka nari ngifite amafaranga makeya mfata amafaranga makeya ndimuka maze kwimuka ndagenda mpaba iminsi mike nkatangira gutekereza ku bana banjye bari barabafunguye ariko bari bafunguye bari aho ari abaribu wakuriya nyine bagufungura ukabura aho n'ubundi ugomba kwitaba buri munsi nawe wemerewe kujya kuko ngo babashyize muri systeme ngira ngo twese nanjye noneho ubwo ngubwo rero nibwo nahise nshaka umuntu hano bambonera umuntu ugomba kubanyibira akabanzanira nca amafaranga menshi cyane ngurisha telefone ngurisha ikintu cyose kizima nari mfite cyose nageze nubwo ngurisha na moto rimwe abana barabanzanira babangejejeho ubwo bageze hano rindi ratangirira hamagara ngo nabo nimero zabo bazikuraho nuko dutangira ibintu byo kwihishahisha nta gusohoka ntacyo none rero icyo nagira ngo mbasabe babyeyi bafite ubumuntu namwe bantu bose bafite ubumuntu icyo mbasaba ni ugufasha kuba hano mu buhungiro n'abana 5 nta kazi nta byo kurya ntaki bakeneye kwiga ndagira ngo umuntu wese ufite umutima wa kimuntu ambabarira mfasha abana banjye byibuze nubwo mwadufasha nkabona uko bajya ku ishuri nibwo bajya mu mashuri aciriritse nkabona n'icyo nakora bakajya barya byibuze rimwe ku munsi mwaba mugize neza ndabinginze mudufashe Imana ibahe umugisha murakoze biragoye no kugira icyo umuntu yabivugaho bavandimwe ibyo natangiriyeho mvuga nti ibyo abanyarwanda ducamo ni agahinda ni agahomamunwa nta wakwirirwa asubira mu byo uyu mubyeyi yavuze ibyo yaciyemo byose mwabyumvise kumwicira umugabo yewe ndabona baramwishe rwose wambwira ngo guhera muri 2005 yavuze cyangwa na 6 bamutwara hari benshi tuzi bagiye barigiswa baburirwa irengero n'ubu tukaba tutazi amaherezo yabo
bene abo nyuma y'imyaka ingahe zo bavuga ngo abakiriho baba baramwishe. Ariko ubu bwicanyi bukomeje gukorerwa abanyarwanda bigatuma n'agasigaye gahunga. Abantu barinjiye bavuga bati tuje guca ubuhunzi, ariko bukaba bukomeje kokama abanyarwanda. Ndahamagara wowe munyarwanda munyarwandakazi aho uri hose ngo ukomeze, nyabuneka wowe ufite ubumuntu ufashe umubyeyi nk'uyu aratabaza muri ibyo bibazo byose yaciyemo. Nimwumve ibibazo arimo, nimwumve agahinda arimo mu buhungiro, aho ageze avuga ati nimudutabare, no kubona icyo turya biratugoye, abana ntibashobora kujya mu ishuri. Ariko ibi ni agahinda, ni akababaro. Nimuhaguruke, nimureke duhagurukire rimwe, dufatanye, dufashanye. Ubabaye nk'uyu utabaza, nyabuneka tugerageze tumufashe. Ndabashimira abakomeje kubikora. Nawe aho wicaye hose kandi ubishoboye, ufite rya dolari rimwe cyangwa rirenze, ukaba wumva ibintu nk'ibi, ugakomeza ukavunira ibiti mu matwi, aha umenye yuko ibyo bintu atari byiza. Turimo turagana ku musozo. Abanyarwanda abanyarwandakazi, ndabashimira yuko mwadukurikiye. Ndashima abo turi kumwe ko mwitabiriye iki kiganiro, ariko ntarashima, reka nsabe abo turi kumwe dufate umunota umwe tugire icyo tuvuga, yaba ari kuri ubu butumwa twumvise, yaba ari ku kindi kintu icyo ari cyo cyose, hanyuma dutange ubutumwa bwa nyuma. Reka mpere kuri wowe Geneviève, niba unyumva ijambo ni ryawe. urakoze Tabita, wa munezero navugaga maze kumva ubuhamya uragiye. Mana we use koko tubigenze dute? Ubuhamya nk'ubu tugenda twumva bw'uyu mudamu, yego bidusubizamo intege, bikanatuma twumva impamvu Imana yadushyizemo umutima, umwuka wo kugira ngo tubyutse cyangwa se twimakaze indangagaciro y'umuntu mu bantu. Ubu buhamya ni ukuri bw'uyu mudamu nawe burababaje. Nigeze gusoma ijambo ryo muri Esiteri rivuga ngo ahari Imana yatugize gutya cyangwa yatugejeje aha kugira ngo tuzagire umumaro mu gihe nk'iki. Ni ukuri birababaje. Gusa icyo navuga ni uko gusa twakomeza tugafatanya gusenga kugira ngo ikintu kimwe abantu, Imana ibongerere umutima w'umuntu kugira ngo batange, nk'uko umuvandimwe Tabita ko nabo bati bapfundura igipfunsi. Hari benshi bakeneye rwose ubufasha bwacu, kubona kandi batwizera bakatubwira nk'ubuhamya bwabo. Ni ukuri ni uko turaba umumaro. Nibyo bintu nashaka kuvuga ko bimbabaje, ubuhamya bwe burambabaje, ariko bunsubijemo n'intege ko ahubwo tugomba gukora cyane, tugakomanga ku nzugi aho ariho hose kugira ngo dufashe abantu, baba ari abo mu Rwanda. U Rwanda nyine urabona ibibazo bihari. Hari ikintu cyantangaje navugaho gatoya ntibanze mu magambo, cyantangaje muri iyi minsi. Umuntu w'umuyobozi, umuntu w'umubyeyi unuzukuruje agire gutya avuge ngo nishimiye ko idamange ngo bamufunze bamufashe, ariruhutsa. Bivuga iki? Bivuga ko yishimiye ko umubyeyi idamange urwanira uburenganzira bw'umuntu, ufite ubumuntu, ata abana be ajya gufungwa agahangayika. Ese nk'ubwo koko ibyo bintu twabyita iki? Uwo muntu twavuga ko ari kubiba iki?
ariko twe twahagurukijwe kubiba amahoro, kugarura iyo ndangagaciro y'urukundo, yo kubabarira, yo kwamakaza umuco wo gutabara. ari byo turi gukora, turi gutabariza abantu. Undi nawe aratura aravuga ati w'umuyobozi ngo mubakurikirane aho bahungiye mu bice abo bana ari bo Rwanda rw'ejo, badafite n'uruhare mu byabaye mu mateka yaranze igihugu. Abo bantu bari kubibiki, nubwo bizadufata igihe kugira ngo twumve ko ibyakubaho byambaho, kugira ngo abantu bazagarure icyo twita ubupfura. Ubupfura ntabwo bugira ishyari, ubupfura buratabara, ubupfura burakundana, ubupfura butuma umuntu ajya mu mwanya w'undi akumva ko ababaye nawe akababarana nawe. Imana ibyo bintu rero tubigaye, nibyo twahagurukiye kurwanya akarengane, kurwanya abatubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kurwanya abantu bimakaje guhangayikisha abandi ngo bagende bapfe baheraho kandi nabo bafite uburenganzira bw'ubuzima. Ibyo bintu Imana ibidufashemo. Nta kindi nakongeraho, gusa ndasaba buri wese ufite umutima w'ubumuntu, ufite umutima wumva wakorwa n'ubu buhamya, wavana abantu ahantu bari mu bibazo agatabara, ko yapfundura igipfunsi. Ni ukuri turabinginze nk'uko uwo mubyeyi yinginze ati nimuntabare ngaburira abana. Kera abanyarwanda twarafunguriraga, si ukuvuga ko twari dufite ibya mirenge, ariko twarafunguriraga. Uwari ufite ikintu yaraguhaga, wafite umunyu ukamuha. Si uko byabaga ari byinshi, ariko umuntu akanezerwa. Ariko hajemo umwuka wa Satani wo kuvuga ngo niyo natanga ibya mirenge, aho kugira ngo abantu izo miliyoni batanga ngo bajye kuroga, bajye kwica, bazitanga kugira ngo abantu bamererwe neza, abanyarwanda bamererwe neza, be guhunga, reka nzitanga abantu bapfe. Murumva ahantu u Rwanda tugeze? Murumva ahantu ubumuntu bwarangiye? Atari Imana yo gusenga, atari Imana yahindura, ubundi abanyarwanda turashize. Nk'ubwo rero ugasanga avuze iryo jambo bakomya amashyi, urubyiruko rukomya amashyi, abandi bashyigikiye bakomya amashyi ngo mwice. Baragiye bashinzwe ibi n'ibi, baragiye baravuga ati mwice. Idamange ni abambwe, Bahati ni abambwe. Singiye mu bintu byinshi, ni uko uwo mudamu avuze ati kubera kuvuga. Idamange yazize ko yavuze ati nimba umwenda mwimpatira kubona, niba umwenda nkubona ko ari umukara, ntimumpatire kubona ko ari umweru, no kubona ko ari umweru. Urebye ni nabyo bamuhoye. Nimba mbona ibi bintu ari umukara bikorwa, n'impatiro kubona ko ari ibintu byiza. Ibyo bintu nibyo biduhagurukije mu mbaraga zacu. Imana niba itwongera iminsi yo kubaho, bikwiriye kurwanywa, kuko nta nubwo biri mu ndangagaciro y'Imana. Ntabwo ari ko Imana inashaka, ishaka ko tuba abantu tuzi ijambo ryayo. Abo bantu ni inyamaswa, abantu niko Bibiliya ivuga. Ariko twebweho reka dutere ikirenge mu murage w'intwari yacu Kizito Mihigo, ivuga iti ndi umuntu ijya ibanziriza, ndi umuntu ibanzirize, ndi umunyarwanda, izajya iba ariyo iza mbere.
kuko twamaze kubona abafite uyu mushinga w'umuntu mu bantu ko amaraso uva ariyo n'undi ava, ubabara nanjye nkababara. Ntabwo tureba igihagararo, ntitureba amoko, ntitureba uko usa. Niyo mpamvu twarenze umupaka. N'abakorewe ibyamfurambi bakavuga bati reka ujye gufasha n'abo bantu bita ibizira. Ibyo bintu ni ibintu bigomba kubabera urugero bene data. Abanyarwanda, banyarwandakazi, ni ukuri mupfundura igipfunsi, mupfundura igipfunsi. Nk'ubu hari abantu nk'ibihumbi bitwumva, nk'uko Tabita avuga ati niyo watanga idolari rimwe ari abantu 1,000 cyangwa 2,000 bumva iki kiganiro, byafasha aba bantu, byazamura uyu mubyeyi, byazamura uyu mwana. Ni ukuri reka tubikore, kandi Imana izabibahera umugisha, kuko ibyo dukora tudari mu ruhande rwa Satani, Imana iba mu ruhande rwacu igafungura imiryango. Imana iduhana umugisha, kandi nkomeje gushimira rwose abantu twari kumwe mu kiganiro, kandi n'abandi bakomeje kudufasha, n'abazapfundura igipfunsi. Ni ukuri nuko navuze ngo nimwe mbaraga zacu kugeza ubu zo kugira ngo uyu mushinga ukomere kandi ukore, kandi ni umushinga mwiza. Ni ukuri murakoze, Imana ibahe umugisha. amen amen amen. Genevieve urakoze cyane, utubwiye amagambo meza, nta n'icyo nayongeraho. Reka duhe na Leya umwanya nawe yagira icyo atubwira mu munota umwe, hanyuma turangiza ikiganiro cyacu. Leya, ijambo ni iryawe. murakoze kabisa. Nanone nta nubwo nabona ibyo nongeraho, Genevieve byose arabivuze. Duhanganye n'abantu babaye ibitwe. Icyo nakangurira abantu, abasenga, nagira ngo dusengere bariya abantu bakomeje kubabaza abantu, kandi bazi ko ari abavandimwe. Kumva Leya, komeza. Shima batwumvise, kandi nanjye mbakangurira kugira ngo bagire ubumuntu. Mu migani 16 baravuga ngo amaturo y'umuntu amuhesha inzira, akamugeza imbere y'abakomeye. Ni ukuri utanga bikuye ku mutima, kandi Imana izamugeza no ku bindi atatekerezaga. Ndumva aricyo nakongeraho. Ntabwo mfite umwanya uhagije, ajyaga wenda kongeraho n'andi magambo, ariko nshimire Genevieve amagambo avuze, nanjye ni nkayo navuze. Tugomba kugira urukundo n'Imana idushakaho. Igihugu cyacu n'abategetsi bacu bangije ndetse batumye abantu ndetse bayoborwa na Satani, kandi tugomba kwemera Satani kugira ngo bariyobore ubuzima bwacu. Ndifuza umuntu wese ko yagira urukundo, agakizwa, akamenya Yesu. Nicyo cyabafasha kugira ngo bongere babe abantu, kandi bumve ko umuntu wese ari nk'undi. Imana rero itugirire neza. Ntabwo ndi butinde. Imana ikomeze idufashe, nako twese duterane inkunga kuko tubishoboye. Imana ibahe umugisha. Amen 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 amen. Murakoze cyane. Ni ukuri ntacyo nakongeraho, muvuze amagambo meza. Turatabariza mbere ko turangiza, turatabariza umubyeyi Idamandi Ryamugwiza Ivona, ngo leta y'u Rwanda imurekure, imuha amahoro. Ibyo yavuze ni ukuri, yavugiye abanyarwanda benshi bababaye, bafite agahinda mu mitima, baboze, imitima yabo yaboze. Uyu mubyeyi waduhaye ubuhamya yabivuze, agahinda yaciyemo. Dore nguyu uwo Idamandi yavugiye, n'abandi nkawe, nuko ari we twumvise. Ariko ni benshi nk'uyu mubyeyi ibintu yatubwiye, n'abandi. Nibarekure Idamandi. Ikindi turatabariza umuhanzi Bahati, twaburiye irengero, waburiwe irengero aho ari hose. Leta y'u Rwanda nimurekure, nimuha amahoro. Uriya mwana w'umusore w'umunyabwenge wari ufite imbere ye heza, nibamuha amahoro. Hari n'abandi benshi umuntu yatabariza. Turatabariza abababaye, abakomeje gutabaza kubera agahinda leta y'u Rwanda ikomeje gutera abanyarwanda. Turabyamaganye, turabirambiwe, turabyamaganye. Banyarwanda, banyarwandakazi, ndabashimiye ko mwadukurikiye muri iki kiganiro cyacu. Ndabashimiye ko mukomeza kudutera inkunga, mukomeza gusapotinga abababaye, mukomeza kugira ubumuntu. Nimukomeze mufungura igipfunsi,
nimutange iryo dolari rimwe cyangwa birenzeho dufashe abababaye. Kandi namwe mukomeje kugifungura mwanagifunguye, ndabashimiye abo twabanye muri icyo kiganiro. Ndagushimiye cyane wowe Leya Karegeya, ndagushimiye Genevieve, ndagushimiye Josiane aho uri hose, nubwo tutari kumwe muri aka kanya ariko buri gihe nzi ko tuba turi kumwe muri byose. Ndagushimiye muntu wese wowe wumva yuko wibona muri iki gikorwa cy'ubumuntu. Ndashimira n'abazadukurikira mwese, ndashimira abo ku buhanga bw'ibyuma bahora bitabira iyo tubiyambaje duti hari icyo dukeneye kuvuga, nimuze bakaza bakadufasha bakadushyira kuri radiyo. Ndashimira ubuyobozi bwa radiyo Iteme ihora iduha uruvugiro, turabashimiye. Abo bwije umugoroba mwiza, aho mukiri ku manywa tubifurije umunsi mwiza n'icyumweru cyiza. Murakoze. shaka radiyo Iteme, mwumve radiyo Iteme. Ni radiyo yacu, ni radiyo yanyu. Radiyo Iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio Iteme, écoutez la radio Iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio Iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Radio Iteme, le pouvoir de la parole.